bahaye ikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi nizere yuko mumeze neza aho muherereye hose uyu munsi rero ndagira ngo mbaganirize abasore mbabyirana abakobwa mugomba kwirinda mu by'ukuri mbere yo gufata umwanzuro yo kuvuga uti uyu mukobwa ngiye kukundana nawe ni kenshi yuko abantu bakubuka ugasanga bagiye mu rukundo mu by'ukuri ruri deep cyane kandi hari ibimenyetso mwabonaga ku ntangiriro bitari bimeze neza ariko ugakomeza ukavuga uti reka ngende tu reka ngende bishobora kuzahinduka umunsi umwe abakobwa rero ngiye kubyira ugomba kwirinda utagomba mu by'ukuri guta umwanya uvuga uti uyu mukobwa ngiye kumukiramo umwanya wanjye ngiye kumukunda ngiye gukora ibi nibi ikintu cy'ambere rero uzasanga uyu mukobwa akubyira buri munsi ushaka kuba wakubitanye nawe mumaranye n'amezi umunane n'amezi angahe ariko yinjira mu rukundo uyu munsi ejo cyangwa ejo bundi akakubyira ati ntago ndi tayari kuba muri uru rukundo iyo umukobwa akubyiye ati ntago ndi tayari kuba muri uru rukundo mu by'ukuri abakubyije ukuri nuko atari tayari ugomba rero kubyubahiriza aho kugira ngo ugumye ubihatirize ejo cyangwa ejo bundi nubana n'uwo mukobwa uzagiye kwicuza uti yarabimbyiraga ariko nabonaga buriya bwiza nabonaga uko ameze nabonaga ibyo nkorera ntago nabivamo ariko muri make niba akubwiye ko atari tayari nuko atari tayari koko niyo mpamvu ugomba kumureka ntukomezanye nawe kugira ngo urukundo rwawe ejo cyangwa ejo bundi utazarwicuza umukobwa wa kabiri ugomba kwirinda kubana nawe ni umukobwa usesagura ku rwego rwo hejuru ndabizi ko abakobwa dukunda ku gushopinga abakobwa dukunda ku gukora ibintu bitandukanye ariko iyo umukobwa usesagura umutungo ejo cyangwa ejo bundi bakagushyira mu mago ako kageso niba kadakemutse kano kanya mukiri mu bintu bya fiancée cyangwa se mu bintu byo gukundana ubona amafaranga makeya ubonye uyajyanye mu bintu bitandukanye mu by'ukuri ashize nk'umuyaga kukanya ntabwo uri umuntu ugomba kuvuga uti reka nkore saving reka ngire iki kintu ejo cyangwa ejo bundi kizamarire urugo rwacu akamaro cyangwa se abana bacu ahubwo amafaranga yose ubona yose arayonga nk'umunyu iyo rero uri umusore utekereza cyane ukibaza ati uyu mukobwa nimukira mu rugo rwanjye bizagenda gute ya aho uba warebye kure cyane kuko umukobwa usesagura cyane cyane birengeje urugero ntabwo ari umukobwa ugomba gushyira mu rugo ugomba kumwitondera ubundi mukobwa ugomba kwitondera umukobwa ubeshya cyane guys niba ufite umukobwa mukundana akaba abeshya mu by'ukuri akaba ari namba ya mbere ubizi uyu munsi uramuhamagaye turi hehe arakubwiye ati ndi hano kandi uzi neza yuko akubeshya hari umucuti wawe se umubonye quelque part ahantu ari kandi yakubwiye ngo ari hano akubeshya uyu munsi iyi tariki you know arongera akubeshya urongera urabivumbuye akubwiye ati meze gutya kandi siko ameze mu by'ukuri ukaza kuvumbura yuko uyu mukobwa agira ingeso yo kubeshya ejo numushyira mu rugo rwawe uzi neza ko afite ingeso itegure yuko ibyo bintu bizaza iwawe aho icyo ugomba kumugiraho inama ni iki nuko agenda akiga kuri iyo behavior ye ikagenda igahinduka mbere yuko afata umwanzuro avuga ati ngiye gukundana n'umuntu nange mbe umugore we so nabanza akize iki kintu cyo kubeshya muri we kuko iyo ubeshya mu by'ukuri birakurikirana cyane kandi nawe uzamushyira mu rugo ejo cyangwa ejo bundi azakubeshya that's how it is wundi mukobwa ugomba kwirinda cyane muri iyi minsi ibintu byateye n'abakobwa beza b'amafresheri guys munyumve neza abakobwa nzi yuko namwe munkurikirana muri benshi ariko ndashaka kuvuga kwitera fresheri ntabwo ari bibi hari abakobwa bicaye hariya bazi ko ari bo beza cyane ku buryo ubwiza bwabo nicyo kintu kibatunze guys iyo witegura gushyira umukobwa mu rugo ukabona utangiye kumuspendingaho amafaranga akiri umukobwa yiyicariye aho ngaho akavuga ati ndi mwiza cyane utampaye ibi ngibi utampaye iriya telefone imeze kuriya cyangwa utanguriye iriya kamera imeze kuriya utankoreye ibi nibi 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 yicariye aho ngaho nta kazi afite nta kintu kimwe akora yani wa muntu ugenda gusuka abona ari kwinjiza amafaranga utazi aho aturutse numuzana mu rugo rero niko bizagenda nabwo azicara aho ngaho abe ategereje yuko bwa bwiza bwe nibwo bugomba kumukorera buri kintu cyose kandi utabikimukorera
hari n'abandi bari hariya hanze bashobora kureba ubwo bwiza bwe akaba ari bwo babuzana mu rugo. Iyo haje ikintu cyo kubaka urugo, ubwiza ni ikintu abagabo mbona yuko akenshi nabo bagenderaho n'ubundi ntago avuga uti ndazana umugore mubi, uretse ko nta n'umugore mubi ubaho. Buri muntu wese ntekereza ko ari mwiza uburyo ameze, kuko no mu Kinyarwanda aravuga ati nta kirato cyabuze cyane. Wamureba ari mubi, ariko hari undi muntu ushobora kumubona akavuga ati uriya ni igitabo. So ça dépend n'uburyo umuntu ubona uburyo akundana nawe. So ndavuga hano babakobwa bazi neza yuko ari beza kubera ubwiza bwabo, uburyo bateye, uburyo bavuga, ibyo bakora, you know, akaba ari byo bibatunze. So uwo ni umukobwa ugomba kwitondera cyane gufata umwanzuro uvuga uti uriya ngiye kumwishyiraho, ngiye gukundana nawe ejo cyangwa ejo bundi azambera umudamu. Nakubera umudamu kubera yuko yagukoresheje kugira ngo abone ibyo akomba kubona byose kubera ubwo bwiza bwe, kandi nta kintu kimwe ari gukora, nta kazi yaricariye gusa. Ya icyo ni ikintu ugomba kwitondera cyane iyo hajemo ikintu cy'ubwiza umukobwa kigenderaho akiratisha avuga ati nzabona icyo mbona cyose kubera ubwiza bwanjye. Uyu mukobwa ikindi ugomba kumurebaho, uyu mukobwa niba afite amagambo menshi, s'il vous plaît, niba uyu mukobwa anegurana cyane, uyu mukobwa akabateranya abantu, ukamuziho iyo ngeso ejo cyangwa ejo bundi n'umuzani wawe, that's how it's going to be. Uyu mukobwa azaguteranya, uyu mukobwa azavuga amagambo menshi, uyu mukobwa aza, you know, azaguteranya n'inshuti n'abavandimwe. Ya niba afite ingeso yo kugira amagambo ari negative mu kanwa ke, niba afite amagambo ashyira abandi bantu hasi cyane, uwo wabonyekana kuko ameze ntago namwishimiye, njye sinkunda n'abariya bantu, you know, ukumva mu kanwa ke hari kuvamo ibintu bishyira abandi bantu hasi cyane, uwo ni umukobwa ugomba kwitondera mu by'ukuri. Iyo uvuze uti hari uwo nshaka kugira ngo nzashyire mu mago yanjye, ya uwo ni umukobwa utagomba kugira ngo ukinishe mu by'ukuri. Niba afite karakteri yo kuvuga abandi nabi, cyangwa se afite karakteri yo kunegurana, cyangwa se you know avuga amagambo menshi hirya no hino, cyo ni ikintu kitari cyiza cyane iyo witegura gushyira umukobwa mu rukundo kugira ngo umukundane nawe. Hari ubundi bwoko rero bw'umukobwa bwo nakumiro. Hari abakobwa mu by'ukuri baprofita cyane, you know, baprofita kubyerekeranye ku mubiri, you know, sinshaka kubivuga amazina ko sinkunda kuvuga ibintu nk'ibyo ngibyo kuri cano yanjye, ariko you know uyu mukobwa mu by'ukuri iyo ubona muri make aguhamagara kuko ashaka kugira ngo umukemurira akabazo, you know, cyangwa se yagiye ahantu arakwifuje ati you know ntago nshaka kugira ngo tujye mu rukundo ibintu bihambaye, ujye wiyizira nuza, you know, dukemura ibyo dukemura ubundi wigendere. Mu Cyongereza babita ngo bully call. So iyo aba bakobwa rero wababonye mu by'ukuri ikibazana ni ukuzakikemurira ibyo bikemurira, ubundi ashobora no kugeraho saa sita z'ijoro, saa munani z'ijoro, yani nka ba bakobwa bo mu mihanda nyine. So iyo ubonye umukobwa nk'uwo nguwo ukaba witegura yuko umushyira mu mago, think twice, bitekerezeho cyane, kubera yuko numushyira mu rugo yaramenyera ku kageso ko kuhamagara abantu bakazagikemura ibyo bagomba gukemura, ya urabyumva nawe yuko bitazakorohera n'ubundi arimo aragukoresha gusa kuko hari ikintu ashaka kugira ngo akemure muri bezoze zisanzwe. Ya uwo ni uwundi mukobwa ugomba kwitondera cyane. Uwundi mukobwa ugomba kwitondera mu by'ukuri ni wa mukobwa ukunda ibirori. Akunda ibirori, si ukuvuga yuko abakobwa bose bajya mu birori ari abakobwa babi, ndavuga yuko ba bakobwa ubona mu by'ukuri from Monday to Sunday ni wa mukobwa ukora ibirori every day, ahora mu mabwate, ahora mu bintu bitandukanye, muri make ntabwo ari wa mukobwa ufatika, ntabwo ari wa mukobwa uzicara mu rugo ngo amenye ati bimeze gute. Donc yabyirutse ari aho hantu ku buryo no kumujyana umwana akubitiranyeyo no kumutwari wawe nyine niko bizameraho, ntabwo azaba wa mukobwa wicara mu rugo ngo amenye ati urugo rwubakwa gute, kubera yuko ni wa mukobwa umenyereye ibintu byo muri hewani. So uwo rero ni umukobwa nawo kwitondera cyane mu guhitamo
uti ngiye gukomezanya n'uyu muntu. Ubundi mukobwa rero hano nawe nakongeraho umukobwa uguca inyuma. Aho ni ibindi bidasanzwe. Ubanye n'umukobwa right aguciye inyuma ku nshuro ya mbere petetre yagiye ku mu ex we wabimenye yuko yaguciye inyuma cyangwa se ufite indi ayandi makuru afatika yuko uwo muntu ari kuguca inyuma. Yes, noneho ejo cyangwa ejo bundi umuzanye mu rugo iwawe. Guess what? Ako kageso niba gafite mu by'ukuri niba atari ikintu cyamucitse umunsi umwe ariko ukawumuziho iyo ngeso yuko acana inyuma bidasanzwe. So uwo muntu birumvikana yuko n'umuzani wawe nta kindi kizabaho uretse nawe kuguca inyuma. Niba yaguciye inyuma se yarafite umu boyfriend akaza iwawe akaguca inyuma, you know, agasubira kuri wa boyfriend, niki kikwemeza yuko numuzana akaba umadamu cyangwa se akaba uwundi muntu uraho ngaho? Niki kizakwemeza yuko numuzana iwawe atazakora nk'ibyo ngibyo yakoreye uwo bari bari kumwe nawe? So umukobwa rero ucana inyuma bimwe bidasanzwe bitari rimwe gusa byacitse birashoboka yuko umuntu ashobora kugwa mu cyaha infwa ntabwo yacibwaho iteka cyangwa se ntawa vuga yuko atakosorwa ahubwo niba ari ikintu cy'ingeso nibyo ndimo ndavuga muri video cyane icyo kintu niba wakimubonyeho ari ingeso iri karambe ndumva ariko babivuga so ni ikintu ugomba kwitondera cyane mu gihe uri kuvuga uti uyu muntu ndashaka kugira dukomezanye mana ya Isiraeli ni mwiza cyane ntago namwe ntago nakuyumvisha kumubona. Iyo umubonyeho iyo ngeso rero yuko afite iyo ngeso ni ikintu ugomba kwitondera. Ikindi kintu hano nukibonamo uyu mukobwa. Hari abakobwa bari hano hanze mu by'ukuri utamuzanira ijambo umugabo. Abagabo mu by'ukuri uko mbizi njyewe uko narezwe uko natojwe nemeranya ijana ku ijana yuko abagabo ari abalida. Rero iyo uri umukobwa w'igishegabo udashaka yuko umugabo agira ijambo avuga mu rugo iwawe cyangwa muri relationship ibyo uvuze akaba ari byo bijya ku murongo, wowe musore udafite adiri imbere y'uwo mukobwa, niba wabibonye atangiye kugushyira hasi kano kanya adashaka kugira ngo ibitekerezo byawe bitambuke, adashaka kugira ngo muri makeya ugire icyo uvuga nawe nk'umugabo, ahubwo agushyira hasi buri munsi ashaka kugira ngo ibitekerezo byawe ari byo byumvikana, muri makeya ntacyo uri cyo imbere ye. So uwo niwe bita igishegabo. Ya nibyo ngibyo rero nabateguriye uyu munsi. Nizere yuko abasore bari hano hanze mbere yuko uhitamo umukunzi mu by'ukuri banza ukore check ibi bintu byose mbahaye urebe yuko umukobwa murimo murakundana mu by'ukuri afite ako kageso karambe. Ako kageso gahoraho buri munsi buri munsi. Nugasangamo it's up to you, ni wowe ugomba gufata decision, ariko ngiye decision yange nakugiraho inama, mugira inama yo kugenda ngo abanze ahindure izo behavior ze kabisa, ace nko mu ruganda agaruke ari umuntu mushyashya. Ya nakugarukira ari umuntu mushyashya, ya uzace inkoni izamba ubundi umuhe chance yo kugira ngo mukomezanye. Nibyo ngibyo rero Imana ibarinde aho muri hose. Bye bye.